Papa Kibwa, ndashaka amafaranga yo kujya guhaha. Ntabwo twaburara ngo tunabwirirwe, ibyo ni iyicarubozo. Ariko se koko, mugore mwiza, ko bizi koko twararanye muri iyi nzu? Ubu se naraye nkora ku buryo ayo mafaranga uri munyakanya afite? Ntabwo uzi ko ejo bundi ku kazi bagabanyije abakozi, nanjye nkabigenderamo? Eh? Ibyo twariye ejo bundi wabikuye hehe? Ibyo twariye ejo bundi nyine nari nabyibye. Oh. Subirayo rero. Eh? Subirayo. Ubukene bw'akaranda sizi. Akuwe umugore wangera hakubu ntiyampebye, aratinyuka akamwira ngo ninsubire kwiba. Eh, ariko se ejo bundi barampushije, ubu koko nsubireyo? Oya, ngira agahanga gato nkakarinda urugumo. Ariko se nanone kwaho kwicwa n'inzara wakwicwa n'inkonera? Oya, ariko aha nungutse igitekerezo, nungutse igitekerezo. Ahangaha ni sawa kabisa, barayampa tu. Mwamfunguriye, mwamfunguriye, mwamfunguriye! Mufungurire impumyi, mugirire neza, mugire neza, mugire neza, mwangire neza, mwa bantu b'Imana mwe. Murakoze cyane, Imana izakongerere, kuko baguma bashyiramo ibiceri gusa. Murakoze, murakoze, murakoze. Kandi uyu nguyu nimumuhe menshi aranaruma. Bya bintu biri gucamo, bizinesi iragenda we, byaciyemo. Barayamatu, akazi ni aka. Mwamfunguriye, mwamfunguriye, mufungurire impumyi, banya kugira Imana, mugire neza, mugire neza. Ugira neza ukabisanga imbere, ugira neza ukabisanga imbere. Ushobora kumpa 100, wagera imbere ugatora 500. Mwamfunguriye, mwamfunguriye, mumfungurire, mumfungurire! Ndebera iki nacyo gusa, amafaranga, ibiceri bitagura n'isigara nyaguhabwe vuba, nacyo ngo kirampaye. Iyi si iragoye, umuntu ni mutanyurwa ndetse akaba n'indashima. Ase kundeba ni ibiki? Ariko musaza wanjye, nzakugire ne koko? Iki se kandi? Ku mafaranga yose Imana yaguhaye, uciye ku muntu w'impumyi n'ikimuga, ntiwamuha n'igiceri koko? Kilometero share, kilometero mvuga kanigenda henze ngo ni n'ikindi. Hagarara mwiherere umugati uri muri buto. Kandi uwo mukobwa w'impuhwe zawe zizaguta ku gasi. Umuntu umugirira impuhwe, ukamugirira neza, aho kugira ngo agushimire akwifurize n'iyo migisha. Zana kuri ya mafaranga twabikuje, tumuhe 100. Ngo iki? 100 gusa. Ariko wa mukobwa we, kandi nyamara icyo uzazana tuzagiterurisha amaboko yombi. Kamere, ishyari, ubugome n'umutima w'ubujura bikazamuka. Urugero rwiza kuri uyu mugabo, mu rugo w'inzara iramunga, yigize impumyi ngo arebe ko nibura we n'umuryango we babasha gukora ku munwa. Yumvishe ko uyu musore n'uyu mukobwa bavuye kuri banki kubikuza amafaranga, kamere iba irabyutse. Burya ngo akabaye icwende ntikoga, n'iyo koze ni gake, n'iyo gakeye ntigashira inuka. Kandi burya ngo ntambwe reka amayezi, inyoni ziga kuguruka nta mababa, abarinzi bakiga kurasa badahusha. Sibwo imodoka bayimuzimirijeho bakoresheje ikoranabuhanga. Aha, iby'ubusa bitera inzoka, ibyo utavunikiye bitera umurengwe. Kirazira gufata ibyo umuntu yavunikiye ugakoresha imbaraga cyangwa intwaro ukabyita ibyawe. Aro mama Kibwa, wari uzi n'ikindi nzanyamara? Uzanyamara, wumva se mugabo mwiza? Umva, yazanye nayo ni inyama, akora isosi.